turabasuhuje abakurikiye kuza Yesu TV tubaha ikaze muri umwanya mwiza cyane tugiye kubanamo mu ijambo ry'Imana. Ni umwanya w'igiciro cyinshi kuko ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo. Tuba dukeneye ijambo ry'Imana igihe cyose. Tugiye kugira umwanya mwiza, tugiye kugira ibihe byiza. Imana yacu ije kutuganiriza n'ubuntu budasanzwe, kuko ntabwo ari umuntu ugiye kutuganiriza, ahubwo n'Imana igiye kutuganiriza twese ijambo ryayo inyuze muri twebwe. Ubungubu ni twebwe inyuzemo, ejo bishobora no kunyura mu bandi nyine, ariko ubungubu ni mwebwe, ni twebwe mugire ubuntu bwo kubona tuvuga ijambo ry'Imana muri aka kanya. Nkuko n'abandi babwira ijambo ry'Imana nyine ni ubuntu bugeretse ku wundi kumva amakuru ava mu ijuru. Ubwo rero turabasuhuje mwese abadukurikiye, inshuti zacu muri hirya no hino ku isi, dufite abakunzi ku migabane yose y'isi, muri Afurika, muri Aziya, Iburayi, Canada, Australia, hano muri Amerika, ahantu hose dufite inshuti zacu. Kwizera Yesu TV imaze kuba ubukombe, Imana yacu igenda iduha imigisha tukabasha kumvikana ahantu henshi ku isi. Rero tugiye kumva ijambo ry'Imana, ariko mbere yo gutangira kumva ijambo ry'Imana tubaze gusenga kugira ngo Imana yacu ize abe ari yo ivuga, twebwe tube ibikoresho byayo gusa, ahasigaye Imana ivuge. Uyu munsi murahishiwe, tujya kuvuga ku ijambo rikomeye cyane. Mutege amatwi mukurikire. Ntabwo tugiye kubwiriza urebye, tugiye kwigisha, kuko abantu bamwe bakunda kubwirizwa kandi ni byiza koko, ariko Yesu yaravuze ngo nimara kubabwiriza mujye munabigisha. Yego, rero kwigisha nabyo biri mu nshingano Yesu yadusigiye. Ndagusabe usenge Imana. Mwami Imana yacu, turagushimye cyane, turagushimye kubera umwanya mwiza uduhaye, umwanya wo kuvuga ku ijambo ryawe. Uyu ni umwanya dukunda, ni umwanya twubaha, ni umwanya mwiza. Uyu mwanya tuha agaciro cyane, kuko ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe ni ngombwa, kandi ijambo ryawe rirakomeye. Rero Mwami, tubanje guca bugufi kugira ngo tubabare gukiranirwa kwacu amakosa yose yacu, Mwami, akurweho n'amaraso yawe Yesu, utwereze uyu murimo kandi utwishimire. Tugire ibikoresho wishimira, kandi abari uvuga twebwe duce bugufi nyine nk'ibikoresho, wowe uvuge nk'Imana, ubwoko bwawe bwumve icyo wateguriye Mwami kibagereho nk'uko ubishaka. Urakoze rero kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye, ngaho bana natwe muri iki cyicaro. Mana, twebwe duce bugufi, wowe ushyirwe hejuru, ubwire ubwako bwawe Mwami icyo ushaka kubwira, kandi ijambo ryawe ryubake imitima ya twese. Urakoze rero, icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Amina. Tugiye kuvuga ku ijambo, tujye tugira ikibazo cy'uko Ikinyarwanda hari igihe kitabona ijambo rimwe risobanura ijambo rivuye nko mu Cyongereza tuvuge, cyangwa se mu Gifaransa, cyangwa se mu Giheburayo, cyangwa se mu Kigereki. Ariko tugiye gufatanya namwe twumve ubusobanuro bw'ijambo twahawe uyu munsi. Ni ijambo ryitwa anxiety, cyangwa se anxiety. Hari ikibritish, hari ikinyamerika anxiety, ubwo twavuga ko ari ikinyamerika. Ni ijambo ntabwo twabonye ubusobanuro bw'ijambo rimwe mu Kinyarwanda, ariko ni ijambo umuntu yavuga ko risobanura guhangayika, guhangayika, gusuhuza umutima, guhagarika umutima, kwiheba, mbese gutinya icyakubaho, kugira ubwoba
bwibizaba cyangwa se byakubaho gutinya inkuru mbi wabasha kumva gukuka umutima wenda kurikije kubona ibintu ehe gutinya ikintu kigiye kuba guhangayika cyangwa kwiheba guhahamuka kugeza mbese naho umuntu ya yiheba cyane bamwe bajya baniyahura cyabandi bagasara ehe abandi bagata umutwe hari imigezo byinshi ubwo tugiye kuvuga ijambo ku ijambo axeri ni ijambo ntabonye ijambo rimwe mu kinyarwanda ribisobanure ko ni ibyo byose tumaze kuvuga ariko yenda mu ncamake umuntu yavuga ko ari umuntu reka dukoreshe ijambo yenda guhangayika guhagarika umutima guhagarika umutima yego guhagarika umutima guhangayika ndetse ngusaba ahubwo usaba ijambo ry'Imana ridufasha kumva ibingibi ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turashyira mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ni igice cya 14 umurongo wa mbere reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere ntimuhagarike imitima yanyu ntimuhagarike imitima yanyu Yesu wahita atanga igisubizo ngo mwizere Imana yego nanjye munyizere muri Bibiliya hamwe na hamwe muri Bibiliya hamwe na hamwe ho mu Kigereki hamwe na hamwe harahobona aho bavuga ngo Yesu yashatse kuvuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere kuko yabwiraga abantu bamwe hari n'abamupinga bavuga ko ari umwana wa Yosefu na Mariya ko yishyizeho akita umwana w'Imana akiyita Imana none aravuga ati abantu kugira ngo bafashe reka mbabwire ko nk'uko bizera Imana nanjye bakunda guhinyura banyizere ibyo byose bizera Imana ariko nanjye ntibanyizere mbese yesu akavuga ati nimbivuga gutyo barumva yenda ko nibura mbafashije kuko ubundi batanyemera cyane ariko nibura basi bamenye nk'uko bizera Imana yo mu ijuru ko yarazi ko bayizera kuko noneho agashaka ko nawe bamwizere ni nko kubabwira ati kuba mwizera Imana ni byiza nta kibazo rwose kirimo ariko nanjye akavuga ati iyo mwari munzi kwibusamanya ngo yiba uruzi ugusaba amazi uba ari we umusabye akaguha amazi y'ubugingo niba kuvuga ati imana mwizera ni imana y'ukuri ariko yiba mwari munzi ko yantumye kuko navuye kuri icyo urumva yarabashyigikiye no muri iyo nzira barimo yo kwizera imana cyangwa se iyo mwari muzi ko muri imbere y'imana yihinduye umuntu nanjye muba munyizeye okay urumva ko mu ncamake ijambo ry'uyu munsi ni ijambo rigiye gufasha umuntu uhagaritse umutima mwibuke ko turi mu bihe bigoye ubungubu ahenshi ni guma mu rugo ubungubu ahenshi icyorezo kiri kuvuza ubuhuha covid-19 iri kuvuza ubuhuha hirya no hino ku isi abantu bari mu gupfa abandi bari mu gufatwa n'icyo cyorezo abandi barahangayitse birinda uko bishoboka kose bari gukaraba intoki buri kanya bari kwambara masike udupfukamunwa bari gupfuka umunwa bari gupfuka umunwa bagapfuka n'amazuru abantu abandi barikingiranye hano mu zuma hose ku telefone arambwira ati ngiye singisohoka mu nzu ati kuva covid-19 yaraza mba mu nzu ati cyakora nyine ntuma madamu wanjye akagenda kugura nk'ikintu ariko ngiye mba mu nzu kugira ngo nirinde covid-19 urumva ko isi irahangayitse abantu barahangayitse
tugira kuvuga ijambo rijyanye mu byukuri n'igihe isi irimo uyu munsi. Ntago tugiye kuvugiriza, tugiye kwigisha ku bijyanye no guhagarika umutima cyangwa se no guhangayika cyangwa se no kugira ubwoba burenze ubwenge utinya icyakubaho. Tugiye kuvuga ku ijambo rikubiye muri ibyo byose cyangwa se byose bikubiye muri ryo guhangayika, gukuka umutima, guhahamuka, kugira ubwoba burenze, kwikanga icyakubaho, kwikanga icyo umuganga yakubwira kubonyemo, kwikanga igipimo nibagupima COVID-19, kwikanga icyo bari bubonemo, guhangayika. Mbese tugiye kuvuga ku magambo ku ijambo rijyanye no guhangayika cyangwa se guhagarika umutima. Iri jambo ni ijambo muri ibi bihugu turimo, reka vuge muri iki gihugu wenda turimo hano, kimwe no mu bindi bihugu, ni ijambo abantu benshi bazi. Muri iki gihugu turimo, nahoze nkora ubushakashatsi nsanga harimo miliyoni 40 z'abantu bahangayitse mu kigero cyo hejuru bijyanye n'ijambo turimo kuvuga uyu munsi, bafite anxiety. Imiliyoni 40 z'abantu bakuze navuga ko barwaye nyine ubungubwo uburwayi. Ni uburwayi kuko ni uburwayi bufata nabi, kuko ubundi burwayi no kuvura yenda biba binoroshye. Niyo mpamvu tuzagusanga nyine ko dukeneye Imana. Hari indwara abantu abaganga bavura rwose bafite imiti, bakaba bati umuntu arwaye ibicurane, turamuha uyu, yafashwe na arumva umugongo uramurya, tukamuha uyu muti. Ariko ubu burwayi hari imiti itaboneka. Imiti yabwo hari igihe itaboneka, hagakora Imana yonyine. Niyo mpamvu twashatse ko tuvuga kuri iri jambo tugira ngo tubereke yuko dukeneye Imana mu bintu byose, harimo n'ubu burwayi bwo guhagarika umutima cyangwa se bwo guhangayika, bwo kwiheba, uburwayi bwo kugira ubwoba bwinshi burenze. Mbese tubaza kubona ko ari uburwayi bukomeye. Ubwo dukeneye Imana cyane. Urano burwayi tugiye kuvugaho ni ntabwo ko nacyo ari icyorezo, kuko bugenda bwiyongera. Bugenda bwiyongera ku buryo abantu benshi bamwe usanga nyine barahuye n'iki kibazo gikomeye, kuko gifata ku bwonko, gifata ku bwenge bw'umuntu. Ubwenge bw'umuntu ntaba kibasha kubutegeka. Mbese kugira ngo umuntu yiyahure ntabwo aba agitegeka ubwenge, kuko ubutegeka bavuga ati nono ntabwo niyahura kuko kamere ngomba kubaho. Ariko niba umuntu agira gutyo ukabona agiye muri etaje agasimbuka, nta muntu umushoreye yenda amwirukankana akagenda yanihisha kenshi akinaga, ntibyerekana yuko ubwenge buba bwayaze. Buba bwayaze, biba byakomeye. Gura ni ukuvuga ko haba hari impamvu iteye umuntu ubwoba, noneho umuntu akumva ubwo bwoba, umuntu akumva yahunga icyo kintu kigiye kumubaho, agihungira mu rupfu. Kuko nyine abona igisubizo yabona cyonyine ku kibazo abona imbere ye, ari uko yatanga icyo kibazo noneho we akiyahura agapfa. Urumva ko ubwenge nta byiringiro baba bafite, ubwenge buba bwamaze guta icyerekezo, ubuzima buba bwamubihiye.
ko aba yanihebye nyine cyangwa se akabona ibibazo bya murenzi nta muti wabyo bisa akabona ibibazo byabaye byinshi birimo kumusatira kandi bikomeye bidafite igisubizo kandi akabona ntawe yabikije mbese ari menace yumva mbese ijuru ryamuguyeho akabona ntawe yabikije agasanga ahabyiga hose mbese agasanga igisigara uko yica ikibazo gikomeye akenshi ubwo burwayi bushobora no kujyana no ku imitsi ubwayo imitsi ubwayo iba ya imitsi iba ya mbese amaraso aba akora cyane hamwe na hamwe ku buryo mbese amaraso aba yazamutse cyane yihuta cyane imitsi ikaba yanaturika imwe n'imwe urumva haturitse nk'imitsi ijya ku bwonko kaba kabaye kubera ubwoba bwinshi bubaye mu muntu hari n'abapfa nyine batiyahuye n'ibyo ngibyo kubera ko aba atinya ikintu kigiye kumubaho niba amenye ko ari bupfe mu kanya agatanga urupfu gupfa reka niba mbese ibintu bigiye kumbaho ibyiza ni uko na fata icyemezo cyangwa se ibyambayeho cyane cyane atinya ibiza kumubaho n'ibyamubayeho ashobora kubyibuka wa mugane bikamusaza kandi wenda byari byanarangiye ariko yakubika ibintu byamubayeho ingorane ahuye nazo ryose akibuka noneho ubwenge bukananirwa kubyakira mbese urumva ubwenge ntububashe kwakira ubunini bw'ikibazo urumva ko biba byakomeye ariko ahangaha tutarahava ntekereza ko umuntu aba akwiye gushaka uburyo avana mu mitekerereze ye icyateye kwiheba cyangwa se guhagarika umutima yagize mu gihe cyashize kugerageza kuvana muri mayinda ubwo turaza kureba niba koko bishoboka kuvana mu bitekerezo ikintu gituma ibyo byose kuvanamo impamvu ituma icyo kintu gikomeza kugira uburemere muri wowe kukima umwanya kukimura kugitesha agaciro kukinaniza kugisuzugura kugisenya ubwo ibyo byose birasaba niyo mpamvu ngenda dukenera abadogiteri bize ibijyanye no mu mutwe bakakugira inama bagakora kanseringi bakakwigisha ubwo bafite uburyo babikora nyine ubwo urumva ni ikindi kigisho kindi ku buryo wumva ukumva uri kugenda ukumva nta kibazo kugenda wiyakira rwose nta kibazo ahubwo ntatinyaga icyo uburyo rwose ibyo byose ukagenda wumva usa nk'uruhuka ariko nawe tubaza gusanga yuko hari igihe n'abadogiteri nabo ubwabo bananirwa aho ushobora gusanga n'umudogiteri ushaka kuguha kanseringi nawe yenda afite ubwo burwayi akakugira inama ariko nawe hari ibyamurenze nawe ni umuntu nawe hari ibyamucanze ubwo niyo mpamvu hari igihe dukenera umudogiteri udahura n'ubwo burwayi ubu ngubu rero niba tuza kureba kuko hari siteresi zishobora kuza cyangwa se imihangayiko ishobora kuza ariko abutindi imeze nabi yishajije rwose yishajije ubwo rero reka tuse nk'abareba bimwe mu bimenyetso byerekana ko umuntu yahuye n'icyo kibazo cyo guhangayika cyane cyo kwiheba biganisha kwiyahura kudasinzira mbese ibyo tugiye kubibona rwose ibyo bintu hari ibimenyetso rero ubwo rero ni ukuvuga ngo mwene data niba ufite umuntu cyangwa se abantu mu nshuti zawe abo muturanye cyangwa se mu muryango wawe cyangwa se nawe ubwawe ibimenyetso tugiye kuvuga nusanga hari ibiboneka muri abo bantu cyangwa se no muri wowe ubwo tubaza kureba n'ukuntu umuntu yabisohokamo ariko mu by'ukuri tuvugisha ukuri umuntu wese afite igipimo runaka ashobora kuba ageraho
kijyanye no burwayi cyangwa no kuguhangayika ku mutima yego ntabwo tugira ku kigero kimwe ariko muri rusange umuntu wese utekereza kuko turi mu isi irimo ibibazo ntabwo turi muri paradizo ntabwo turi mu ijuru turi mu isi hari ibishobora kuza utabihamagaye yego hari nibyo ubwacu twebwe yego ariko hari igihe runaka usanga umuntu wese hari ukuntu afite akantu kaganisha kuri ubu burwayi ariko ku buryo butangana ntabwo binganya uburemere kuri buri wese ariko muri rusange ku kigero runaka gitoya sanga cyangwa gicuritse cyangwa se cyo hejuru buri wese abasha kugira kuri ubu burwayi ho gatoya cyangwa se kanini bitewe n'ikibazo uko cyaje kingana kandi bitewe n'ubushobozi bw'umuntu bwo kukirwanya bwo kurwanya ubu burwayi kuko uburwayi ushobora kuburwanya uburwayi ubwabwo si umuntu ubuzana bushobora kuza bugusanga ariko ushobora kuburwanya no kubunaniza ariyo niyo mpamvu dushaka nyine kuvuga namwe uyu munsi kugira ngo nibushaka kuza tuburwanye kuko bushobora kuza bitewe n'impamvu ibihangayikisha abantu se ko birimo ubwo rero hari ibimenyetso bigaragaza ko umuntu afite ikibazo mu mutwe do abasiyatire abasikoroge bashobora kubona ko hari ibimenyetso byerekana ko umuntu yahuye n'icyo kibazo cy'umuhangayiko ikibazo turimo kuvuga nyine bakavuga ati uyu muntu afite ibimenyetso bashobora kubibona ari nayo mpamvu mu bihugu byateye imbere cyangwa se ariko n'ahandi henshi babitangiye ubu ngubu hariho gahunda bashyizeho amasaha 24/24 yo kurwanya kwiyahura kw'abantu bahuye n'ubwo burwayi hari nimero baterefonaho hari nimero ubundi batanga ubwo mu bihugu bitandukanye banyumva niba mudafite iyo nimero muyishyireho hari nimero mugomba guha abantu umuntu yahamagara ahahuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo cyangwa bahamagara bamubonye babonye umuntu umeze gutyo wafashwe n'ubwo burwayi ubwo rero kubasenga imana ho ni ukwirukankira mu mana vuba vuba ugafata isenge ugasenga ugasanga abantu bakagufasha gusenga mbese mugasoma ijambo ry'imana mugasenga mukajya mu bihe by'umwuka kuko haba harimo n'imyuka mibi akenshi hari igihe imyuka mibi nayo yivanga mu bibazo abantu bakemera ko ari uburwayi bwo mu mutwe ariko ari imyuka mibi yivanze cyangwa se yinjiriye umuntu noneho bakabona ibimenyetso bisa n'iby'ubwo burwayi ariko ari imyuka mibi yinjiye mu muntu kuko nayo ibaho muri icyo gihe abasenga bo bahita bashaka uburyo basenga vuba vuba byaba uburwayi busanga bwo mu mutwe byaba abadayimoni gusenga ni ngombwa ko gusenga bituma imana nyine iza igatabara umuntu uhuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo bityo rero ni ukuvuga ngo mu bihugu bimwe na bimwe nk'iki turimo ho rwose hari nimero simbizi ariko hari nimero batanze kugira ngo barwanye suicide barwanye ibintu byo kwiyahura abantu baterefone ho babigira inama vuba vuba cyangwa se bahereza umuntu ubafasha mu kubagira inama iyo nimero mbese urumva niba tutaruhuka muri iki gihugu cyangwa se mu bindi bihugu kuko iyo nimero ifasha abantu benshi iyo umuntu akaba yaba atakiyahuye kandi yari yabipanze cyangwa se niba atagisinzira nk'uko bigeze kubivuga atagisinzira kubera ikibazo yahuye nacyo cyatumye ubwenge cyangwa se cyatumye serivo idakenera gusinzira igomba kuba iri maso ngo ihangane n'icyo kibazo noneho mbese amanywa n'ijoro byose bikaba amanywa kubera ko serivo yabonye ko hari ikibazo cyaje kandi ko yamaze isinziriye byaba ari ikibazo kuko
iki gihe umuntu yaba atabaye maso noneho selivo ikumva ko ugomba gukora amasaha 28 kuri 28 kugira ngo mbese iki kibazo kitabasha kugera ku ntego yacyo cyangwa se ubwo burwayi butagera ku ntego yabwo cyangwa se ubwo burwayi ahubwo akaba ari bwo buzana ko kudasinzira byaramuganje atari uburyo bwo kukirwanya cyangwa se kwangurika ahangane nacyo ahubwo cyaramurenze nibyo byose bikagenda bikagenda ariko haba hari impamvu hari mekanizime y'ubwonko iba yibwiye ko iri maso itagomba gusinzira kuko hari ikibazo urumva ubwonko waba ukeneye gufashwa ukumva ko nubwo ikibazo gihari ariko no gusinzira ko ari ngombwa we ibyo byose urumva ni ibintu bisaba mbese ko ababizobereyemo bafasha abantu hari igihe bagusinziriza yenda burya bakagufasha gusinzira singiye kwinjira mu mabanga yabo ariko nta kuntu bareka umuntu ngo abeho adasinzira babonye ko bafite ikibazo bamufasha gusinzira kugira ngo serivisi iruhuke nakamwe kasubire mu byo nyine ariko nibura habayeho kuruhuka ubwo rero bimwe mu bimenyetso bijyanye n'uburwayi ni ugutekereza ibintu mu buryo negative gutekereza ibintu mbese ukumva ubuzima bwawe nta cyiza kishobokamo ibintu byose ni negative ndavuga ngo ntacyo nzageraho ndakora ariko nta kintu nzageraho baranyanga bose ndiga ariko nubwo niga ariko ndatsinda ntacyo nzageraho nabona ndi prome ndubaka inzu ariko sinzi ko nzanayibamo ugapfa kubaka dore ibintu byose ni negative ibintu byose numva ubona abantu bose ari babi aya abantu bose ni babi nta muntu umunkunda umuntu wese ubonye ukumva ukamutekereza mu buryo negative ukavuga uti uyu ndabaranyaga ndabizi ubu kandi yenda atakwanga abantu bose bakaba ukabona ni abanzi ibintu byose ukabona ni bibi gusenga ukumva gusenga atari ngombwa ko n'abasenga ntacyo bagezeho nawe ntari ngombwa no urutekereza ibintu byose bikaba negative ntagire icyo na kimwe ubona ko gishoboka ntugire icyizere cy'ubuzima n'iryo joro bavuga ukumva ntaryo kwirirwa nkizwa si na ngombwa ariko reka mupagane ahubwo nkore amarorerwa ashoboka kuko nijoro ntaryo mu by'ukuri nkurikije ibyo naciyemo nkurikije ubuzima bwanjye nshatse nabivamo ibyo gusenga kabishingutsemo nyine ubwo kuko ni ugusenga ndabwo ni mu buryo bwa negative ni uko yabonye ko nabwo ntacyo yageraho asenze akumva ko gushaka atari ngombwa abagabo nta ni babi bose nta mugabo mwiza ubaho byose akabyanga abagore bose ni babi bose ntabwo gutesha umutwe bagenza abaho gutya tu ndabona ibintu byose negative bamutelefona akakubwira nabi ibintu aba bashaka kumva nawe amagambo gusa mbese ibintu byose mbese numva kuba mu buzima bwa negative ibintu byose ni mu ni bibi ibintu byose ni bibi nta cyiza babona mu buzima kubaho si ngombwa niyabure mpfe rwose kuko n'ubundi kubaho se bimariye iki burya uyu muntu yagura ababona nyine ko no kubaho nta miningi yabyo ntabwo kuba ari ngombwa oke icyo ni ikimenyetso kimwe ikindi gusinzira amasaha agahindagurika niba ajya gusinzira yenda nk'isaha tatu z'ijoro ugeze nk'isaha mu cyenda ugikanuye cyangwa se mbese amasaha yo gusinzira bikaba ibintu mbese gusinzira ntihabeho gahunda rwose ugapfa kuryama gusa ibitotsi mbese abandi bagasinzira wowe ugikanuye igihe abandi babyutse ukaryama ibintu nk'ibyo mbese amasaha yo kuryama no kutaryama byose bikaba byose mbese ntutandukanye igihe cyo kuryama n'igihe cyo kuba wabyutse mu mirimo cyangwa se gukora ibindi bintu ariko aho wenda afite ikibazo kuko mu bihugu byateye imbere ubundi ubona ko bahindagura ibintu uvuze ku masaha yo kuryama nibuka ko mu bihugu bibi
bitewe n'akazi biterwa na shift umuntu akora usanga barahindaguye amasaha birya ntacyo byanyiza byo bo ubuzima bufite amategeko yabo ubuzima bufite ibyo budutegeka niba ukora shift ya mu gitondo undi bakamuha ya nijoro akazi n'akazi ugomba kugakora nyine ariko igihe utahiye yego hari amasaha yo kuryama bateganije ugaye amasaha yo kuryama niyo ndi kuvugaho aya bashobora kuba yakuma ayundi akaba ayijoro ariko nibura ukayaryama ukayasinziramo umuntu agera akanamenyera akanamenyera bro ikibazo si imihindagurikire y'amasaha y'utuzi ahubwo amasaha yo kuryama ya amasaha y'umuntu ku giti cye uyaryama nk'uti asinzira nk'uti kutitiranya kuryama no kutaryama ukavuga uti hari igihe cyo kuba ndi mu kazi ariko ni igihe cyo kuryama kandi waryama ubundi amasaha yo kuryama muri rusange bavuga ko amasaha meza yo kuryama ari amasaha umunani ariko ukabona uryamye isaha imwe urabyutse kwicara rwose ibintu nk'ibyo mbese ntabeho gahunda yo kuryama no gusinzira bikaba ibintu byose bivangavanze uwo muri kumwe akabona urabyutse urimo gusoma igitabo saa cyenda z'ijoro cyangwa saa kumi kandi wabonye ko uryamye noneho ahubwo yajya kubyuka akabona uraryamye noneho ahubwo ugasanga ibyo biba byerekana ko mu mutwe biba byakoroganye ubwo haba hajemo bwa burwayi ikindi kimenyetso ni ukubona imico y'umuntu yahindaguritse ubundi ibona n'umuntu akenshi ubuze imico ye uko abaho ibyiza bye n'ibibi bye yishima intego hari byinshi ariko wamwitegereza ugasanga umuntu ko yahindutse usanga yarahindutse rwose ntakivuga kandi yaravugaga ukabona ntakishima kandi yarishimaga ukabona ntagikunda abantu kandi yarabakundaga ukabona ntakijya gusenga kandi yarabikundaga ibintu byose mu bintu ugasanga byahindaguritse ugasanga yenda ntakirya kandi yakundaga kurya kandi ibiryo yenda bitabuze ari na bya bindi yakundaga nyine ubwo byamunaniye mbese ugasanga hari ibintu byahindaguritse muri we ibyo bintu rero ni ukuvuga ko nabyo ni ikimenyetso cy'uko umuntu aba yafashwe n'ubwo burwayi cyangwa se ko umuntu aba aburwaye akenshi hari n'igihe biterwa no kuba uri umuntu usa nk'aho utegereje ibimenyetso bya danje cyangwa se ukaba kuba uri umuntu witeguye kubona amakuba kandi ntayo kwikanga amakuba kwikanga ibintu ukikanga gutotezwa kurengana ugategereza ibyago kandi ntabyo mbese ugategereza ikintu kibi kigiye kuba kandi ntacyo ikibazo niba ntabaze n'abantu utese ibintu ndi gutekereza nawe muri kubibona ntubaze n'abantu ngo wabuze utese ko ndi gutekereza ibintu ntawugira nyine nuba ngo ubana nabyo ukaba uri gutinya ikintu kigiye kubaho kibi ntubaze n'abantu ndetse n'imwe mwihariko muri kubona kandi ntacyo nyine koko ugahora uhagaritse umutima ugahora uhangayitse umutima kubera ikintu cy'icyago ubona kigiye kuba kuri wowe kandi ntacyo ikintu nshatse kuvuga aho hantu hari abantu batekereza gutyo akumva nk'ikintu cy'icyago kigumuhoreze noneho iyo bigeze mu basenga muzakora atansiyo murebe iyo bigeze mu basenga cyangwa se mu bitwa abahanuzi nibwo umuntu agira gutyo ukabona ahanuye ibintu ngo bigiye kuba kandi ntabyo akabihanura akavuga ngo ngewe ngo imana yanyeretse ngo abantu bagiye gupfa ngo bagashira ngo amaraso ngo akameneka ngo burya nabwo ni ubwo abantu bagiye gupfa ngo hazasigara nk'umwe ku ijana
nyine nuko ubuntu bango mwe bijyana byo no kurwaye cyane no bahanuzi ntabwo turwaye ubahanuzi turabanya mwuka natwe ariko ubahanuzi bwose siko muva ku mana yego yego haza ko no kurwaye imana igiye kubika isi ngo iki gihugu ngo kigiye kumuyonga ngo mukanya nkako ngo mugiye kubona barozo kubera ngo bagiye gupfa ngo bashireho ngo asigare nk'umwe ngo urumva ngimana igiye so kwako bitabaho ariko akenshi n'uburwayi bushobora kuzamo yego mu buryo bukafatira akomeye igihe bagwafatira akomeye kuko urumva umuntu ari yita umunyamwuka kandi we arabona ko isi igiye kurama ni nako abitekereza yishyizemo ko abantu ari babi yishyizemo ko abantu babaye babi noneho muri mayindi hakazamo no gutekereza imana ko igiye kubamaraho akahita anabivuga urwayi ukomeye cyane ugasanga abantu bacira abandi imigikuba ngo imana iravuze ngo abantu bagiye gushira kandi hakurya agasengera abo bantu nyine ahubwo wumva byaba hano rero gutyo ategereza ko ibyo bintu biba nibyo abantu bashaka ngo abantu babone ko yahanuye ibintu by'ukuri nk'igihe yasengera niba ari nabyo se ahubwo hakurya agategereza ko igihugu cyubama ahubwo yajya ku mabaka bati imana ibintu ngeretse binteye ubwoba ndakwinginze cy'inkoni zamba abantu be gupfa rwose ndewe wambwiye ko agiye gupfa 90% mana afashe rwose abantu be gupfa 100% ahubwo aravuga ati mutegereze mugiye kubibona mugiye gupfa mwese akumva kandi arabikereye kumva arabishaka muri we kugira ngo bemere abadasigaye bavuga ati ubu ntere yahanuye nyine ibyo nabyo ni ibindi bintu ngo wamaka ko mu bundi buryo ibibazo bikomeye dutangira twavuze ko n'imyuka mibi nayo yivangamo ugatera abantu ubwoba kuko umwuka mubi ashobora gutuma umuntu ahanura ibintu bitari byo kugira ngo agushe bishobora no kugusha abantu kuko icya mbere nk'iyo bitabaye hari abantu bavuga ati yewe ya mana yabo bavuga burya abahanuzi b'ibinyoma ibintu nk'ibyo ngibyo nabyo ni ukubyitondera ubuhanuzi ubuhanuzi turabwemera rwose twemera ubuhanuzi ariko si bwose ntabwo ari bwose kubera ko igituma mbivuze kuko hari abavangirwa igituma mbivuze ni uko muri iyi minsi ubuhanuzi buri kwiyongera umuntu akavuga ati imana yambwiye gutya buriya buhanuzi rero nk'uko wabivuze buri kuva mu myumvire y'abantu ibyo umuntu atekereza noneho bikamuhindukira nk'ubuzima cyangwa se akumva ni ibyo atekereza ibyo areba byaba uko ari kubona ibintu uko yumva ibintu muri we noneho ubwenge bwe bukagenda bukarenga imipaka noneho akabona ko mu by'ukuri ibikomeye bije kubera nibyo bintu atekereza gusa noneho agahita muri mayindi hazamo ko abantu bagiye gupfa kandi bagashira bikabamo kandi akumva noneho hakazamo n'ikindi kintu cyo kumva wa mugani n'abadakunze abantu muri bo kwifuriza ko banapfa urumva byavangavanze byamuvanze muri we nta rukundo rurimo ahubwo arashaka ko abantu bapfa aharara ari kubyerekwa ubona ko bati abantu bagiye gupfa bashire niko imana yambwiye wapi kandi muri abo bagomba gupfa abandi nk'abo badakunda nyine bavuga ati n'akana ko kazaba yapfuyemo agende nawe kandi bakavuga ati yewe mu bazapfa sinzi abandi kuko ni nk'imana yabyeze ariko hariho abanzi banjye bo byanze bikunze bazapfamo ntabwo ari byo ikimenyetso kugera ahantu wumva ubwenge bwawe ubundi mu bwonko mu bwenge bw'umuntu uba uzi ko harimo ubwenge nyine harimo ibintu byinshi iyo ufite ubu burwayi ujya kubona ukabona nta kintu kirimo cyangwa ukabona byasibamye harimo hakazamo ikintu cyo kwibagirwa kumva ko nta kintu gutekereza se uko mbese ubaye nk'aho nta kintu kikiri mu mutwe wawe cyangwa nta kintu wigeze kumenya wize kumenya nabyo ni ikimenyetso kuko ubundi no kumenya ko nta kintu gisigaye muri wowe ntabwo ari byo kuko bimeze gutyo nabyo ntiwabitekereza kumva ko nta kintu gisigaye kandi uri gutekereza ko nta kirimo nyine dore uri gutekereza ntubwira ko kirimo nyine ahubwo kubera ko urimo kubitekereza ntubwira ko ntabwo ari empty ariko hari igihe ugeraho cyo kumva mu bwonko bwawe ibintu byose bisa nk'ibyahanaguritse ariko iyo ubyumva gutyo ukumva wibagiwe ibintu byose iyo ukibyumva gutyo uba ufite ubwenge kuko byahanaguritse nta n'ubwo abimenye yanabimenye ko byahanaguritse ni nk'uko umusaza avuga ngo ndumva nasaze icyo gihe ntabwo yaba yasaze kuko ndeje afite akenge umusazi ntabwo
cyerekana ko umuntu afite ikibazo nyine cy'uburwayi bw'ubwihebe no guhangayika no gutuma umutwe no gutinya no gutinya ubwo ijambo rimwe ariko ikindi kimenyetso ni uko wumva uri gutinya ko hari icyago kigiye kukubaho kumva urikanze ko hari ikintu kigiye kubaho bo tuvugenda nk'umuntu yenda bigiye gusuzuma reka mvuge yenda nk'icyorezo covid 19 mu gihe bagufashe ibipimo wowe ukumva ko bagiye kukubwira ko urwaye ntibarakubwira ariko deja muri mandi hisitinzemo yuko bagiye kuvuga ngo waranduye uvuze covid 19 ariko nibuka ko abantu bapimwaga sida nayo nuko hagati yo gupimwa no guhabwa igisubizo hari n'uwo bahamagaraga bafuze izina gusa akitura hasi kandi yari negative nta kibazo afite ariko kumuhamagara gusa ngo ngwino ufate igisubizo cyawe ibyunzwe guhinda umushyitsi mana yanjye urumva nyine ni ibibazo umuntu aba yafashwe nyine hari n'ushobora kumva ari mu kuribwa mbese afite nk'ikibazo yumva nk'umutima umurya afite yenda mbese afite ikibazo cy'uburwayi bw'umutima noneho akumva ahubwo ko ubwo bigenze gutyo kudeja ikimenyetso cy'uko agiye gupfa kuko ushobora kurwara umutima ukavurwa ugakira rwose hari n'igihe tansiyo izamuka hari n'igihe yisubizayo ariko iyo ufite uburwayi ni ukuvuga ngo iyo izamutse basi ubwo ndapfuye nta kundi ubu ndapfuye nyine ubwo tansiyo yazamutse ubwo igipimo abafite ibipimo nyine bapimisha ubwo cyazamutse ubu ni ukuvuga ngo ndapfuye ubu nta kundi urumva ibyo nabyo ni ikimenyetso cy'uburwayi bumeze gutyo guhagarika umutima undi akumva yuko niba ari kumva ari kuribwa mu mutwe ubundi umutwe abantu kurwara umutwe abenshi ni ibisanzwe urebye si ibisanzwe ariko umutwe abarwara ni ibintu benshi kandi umutwe uraza akinjirwa n'amazi menshi umutwe ugakira cyangwa se ukaryama ukaruhuka neza umutwe ugakira ariko iyo ufite uburwayi hagiye urwara umutwe ukavuga uti kuba ndwaye umutwe bimeze gutyo nubwo ko mu mutwe wanjye harimo ikibyimba mu bwonko ukishyiramo aho kujya wumva ko warwaye umutwe nk'uko n'abandi barwara umutwe wo kumva ko hari ikibyimba deja cyafatiye mu bwonko kandi ko nibakibaga ubwo hari ugupfa nyine ubwo nta kundi nubwo ngo icyunzwe kikakurenga wajya kwa muganga bapima bagasanga ni umuntu usanzwe gusa baguha twa tunini tugabanya umuriro gusa ugahita ukira ariko wowe wari wishyizemo ko hari ikibyimba byanze bikunze ubwo cyageze mu bwonko urumva ko nyine ni uburwayi nyine ni uburwayi ikindi ni igihe umuntu yumva agiye gupfa cyangwa se yasigaye igihe cyo gitoya agapfa kugira ubwoba bwinshi cyane ko umuntu agiye gupfa cyakora ntabwo utabugira ariko noneho uwo muntu we bimeze gutyo we nyine ubwo kaba kabaye we ni ukuvuga ngo we yumva ko birangiye ahubwo ashobora no gupfa mbere y'igihe kandi ubu bwoba ntabwo aba akibasha kubwivanamo ibimenyetso rero akenshi twasanze ko ari ibimenyetso nyine akenshi bishobora gufatira ku buzima bw'umuntu bishobora gufatira ku mafaranga yabuze yabaye make kandi ibibazo ni byinshi uburyo bushobora gufatira ku bijyanye na sekise igitsina tuvuge abakundanye bakaba bahemukira undi hari n'abarasana ngo nabonye umukobwa wanjye umuhungu amubwira akarasa umuhungu cyangwa umugore akarasa umugabo ibintu nk'ibyo urumva ibindi nanone bishobora kuza no kuba pasitori bishobora kuza
mu murimo pastor bashinzwe bamwe ibazo byinshi mu murimo kumva hari ibazo bije ubyaje n'umuhamagaro wawe w'upastoro ibindi bishaka kuza bishingiye ku buyobozi abantu bafite ibintu by'ubuyobozi ubuyobozi ubuyobozi bishobora kuza rwose ibyo bintu agwigateza uburwayi ura tugiye kuvuga ibintu bice bine gusa kugira ngo turebe ko twasoza icyigisho dutanga inama inama ya mbere itoze gutekereza ibintu bisobanutse ibintu biyunguruye sobanura ibintu biri mu mucyo utoze ufashe ubwonko bwawe gutekereza ibintu gutekereza neza numva ari mutuntu dushaka kuza kwivangamo gukeka umuntu uko ameze gutya nk'ibyo bidasobanutse ugomba kubyigizayo kubihunga gukeka ko umuntu yabakwanga gukeka ko umuntu yaguciye inyuma ntusinzire ibyo bintu byose no kubyigizayo ugatekereza ibintu bisobanutse ntiwamufashe nuvuga ko ntacyafite ndetse mu mategeko bayavuga neza ngo igihe cyose uwo bita umunyabyaha atarakatirwa cyangwa se bitemezwa n'amategeko ko yakoze icyaha uwo muntu aba ari umwere aba akiri umwere bityo rero umuntu wese utafatiye mu cyuho cyangwa se utafite ibimenyetso ntukamwite ko ntukamufate nk'umunyabyaha kuko nta purufu ufite yadasi nabyo ubwo rero nk'ibyo bimeze gutya ugomba kwirinda gutekereza ibintu bidasobanutse gutekereza ko umuntu ari umugome kandi ntacyo yagutwaye umuntu aranyanga ntacyo yagutwaye ibintu nk'ibyo mbese intambwe ya mbere mbese kimwe muri ibyo ngibyo kugira ngo umuntu abeho neza ni ugutekereza neza gutekereza ibintu byiza biri ku murongo ntutekereze negative ntugategereze ibintu biri positive ikindi ni ukugira ubuzima bufite za prinsipe gukorera mbese gukorera kuri za prinsipe gukorera mbese kugira ibintu gahunda y'ubuzima kugira gahunda y'ubuzima isobanutse nibyo ntibisaba ubwenge bwinshi kugira ibintu bisobanutse ugenderaho mu buzima bwawe tuvuge umukozi hari akazi ukora n'amasaha ugomba kubakoramo hari igihe cyo kuruhuka nk'uko mwabivuze hari n'igihe cyo gusenga imana nacyo kigomba kuzamo noneho umuntu akiha gahunda kugira ubuzima bufite gahunda bisobanutse mbese ibintu bisobanutse bikurinda kujya mu tuntu dutuma ubwenge bwawe bujarajara cyane hari nk'abantu badakora umuntu ntashaka akazi nk'abandi ahubwo agahora ashaka gukoresha utuntu tw'amanyanga aravunika tw'umwijima turasobanutse turavuna cyane tugadashaka kuri ubwo burwayi cyangwa se agashaka kubaho arusha abandi kandi nawe afite imbaraga gerageza wenda bikunanira ariko mu buzima ntabwo ibintu twaba byose tubigeraho ariko burya no gutsindwa uri gukora nabyo biri muri gahunda nziza y'ubuzima ubuzima bw'umuntu bugomba kuba ari ubuzima bwo gushaka gukora ibintu byiza gushaka kugera ku kintu ku bintu kugira ubuzima bufite intego nubwo utazigeraho ariko kuba uri mu nzira yabyo burya niba uferinga ariko burya nabwo ni byiza uri gukora kuko iyo uferinze iyo aho bikunaniye ni ishuri ryiza ubutaha ntabwo bikunanira kandi hari icyo bikwigisha mwavuze ngo ikosa naryo ni umwigisha mwiza iyo ukora ushobora gukosa ariko iyo ukosa burya nabyo hari icyo uba wize ikintu cya kabiri twari tuvuze icya gatatu ni ukugira ubuzima kugira aho uhagaze kugira ahantu ubarizwa mbese kugira guha ubuzima bwawe icyerekezo umuntu akaba ati uyu nguyu umushakiye hano umubona mu banyakuri umubona mu mbese kugira ahantu ubarizwa mu byiciro by'ubuzima ariko mu byiciro byiza ukavuga ati uyu muntu mu by'ukuri tumuziho ubunyangamugayo niko ameze ikindi ni umuntu utanga serivisi iyo abantu bamukeneye tujya twumva ubuhamya batanga nko ku bantu marerezo banyine bavuga buri gihe bapfuye ariko ukumva umuntu bamuvuze ibigwi yarafashije abantu benshi cyane
yarabaye inyangamugayo umunyabwenge umunyakuri uko bari ibintu byose kugira identity y'ubuzima kugira ikiranga ikikuranga ikikuranga mu buzima kuba ati umuntu irameze gutya bavuga umuntu oh uyu muntu turamuzi ni umuntu umeze gutya umuntu w'Imana w'Imana umunyakuri akunda abantu akunda gukora kuko kenshi iyo ufite position nk'iyo ubarizwamo nziza n'imitekerereze yawe akenshi bari myiza bityo bikurinda no kujya mu tuntu tutuma ubwenge bwawe buyaga buhangayike kuko icyo gihe iyo uri umuntu umeze utyo n'abo mubana muba muri mu murongo umwe ubafasha kumera nkawe uvuga uti umwanya nafashe cyangwa pozisiyo nafashe ni nziza reka fashe n'abandi kuyizamo kuko ntabwo ndaba mbayobeje ahubwo ndaba mbafashe nabo kuba abantu b'abagabo bafite umurongo w'ubuzima wumvikana ikibazo cya nyuma tugiye kuvuga ni ukwimenya wowe ubwawe no kumenya reaction wagira ku kibazo kivutse ni ukuvuga ngo ubundi kutimenya ni ikibazo gikomeye kuko kwimenya bituma ufata n'ingamba zishingiye ku kuntu umeze ingamba zo guhangana n'ikintu cyaza hari mpamvu gusoza kuko turi abakozi b'imana ingamba iruta izindi zose ni ukuba mu mana kuba mu mana kubaho mu buzima bwo gusenga buri munsi ugasenga imana buri munsi ugasoma ijambo ry'imana gusenga imana gusoma ijambo ry'imana bizakurinda ko uhagarika umutima yesu ati ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye munyizere yabwiye abigishwa be kuko yari agiye kubasiga azi ko agiye gupfa kwicwa avuga ati nimpfa abantu bazahangayika reka mbanze bategure ntibahagarike imitima yabo bizere imana nanjye banyizere bakomere mu mitima yabo ntibahangayike ntibabunze imitima ntibihebe ntibakuke umutima ntibahamuke ubwo ntibyaje mu mutima kuvuga ahubwo bizere imana urumva umugisubizo w'ikibi byose ni ukwizera imana ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana mwene data ufite ibikugoye koko ufite abantu baguhemukiye yenda uwo mwashakanye yaraguhemukiye yenda inshuti zawe zaraguhemukiye hari ibibazo byinshi byakuzamukanye ku buryo mbese uburwayi bushobora kuba bwarakujemo ariko igisubizo ni ugushaka imana mu izina rya yesu akakurinda guhagarika umutima akaguha amahoro mu mutima yesu yavuze ati mbasigiye amahoro niko abigishwa ati mbasigiye amahoro ayo mahoro iyo afite ntabwo ahagarika umutima dukeneye amahoro ya yesu rero kugira ngo twebwe guhagarika imitima nicyo gisubizo amahoro ya yesu amahoro yesu aha abantu be ntagira akagero ntarondoreka iyo ufite amahoro ntabwo uhagarika umutima ntuhangayika ntuta umutwe ubwenge ntibuyaga ahubwo uba utuje unezerewe ntabwo uyahura ahubwo wumva ufite ibyishimo ufite ushobora kuba utanakize cyane cyangwa nta n'amafaranga ufite ariko mu mutima wawe ukaba ufite umunezero uva ku mana ayo mahoro yo mu mutima uwo munezero wo mu mutima bitangwa na yesu gusa kandi iyo ubifite nyine uburwayi buciye ukubiri nabwo imana duhe imigisha twese bene data imana duhe imigisha amen reka dusenge imana mana turagushimira ijambo ryawe ryiza ni ijambo riduhumuriza kandi ijambo ridukomeza mana icyaha abantu bakaryumva abantu bagashyikira amahoro yawe kubera ko muri iyi si ibibujije amahoro ni byinshi muri iyi si ibibazo bihari ni byinshi ariko mana ushimwe ko wanesheje isi yesu warakoze kuduha umurongo warakoze kuduhumuriza twatubwira ngo twe guhagarika imitima ahubwo twizere imana kuko niho harimo igisubizo cyangwa abantu bakabimenya bakabona ko kwizera imana harimo igisubizo gusenga usoma ijambo ryawe kuri kunda harimo igisubizo mana udufashe mu bihe nk'ibi mwami tabara ubwoko bwawe mwuka wera yigishe abantu bareke guhangayika ahubwo bakwizere abantu batekereze neza abantu bakora ibyiza urakoze kubwira ijambo riratwubatse riradufashije mwami reka rishore imizi mu mitima yacu rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa kandi ikibaye cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya yesu amen imana bahe imigisha bene data
mu izina rya Yesu. Amen.